kambabwiza ukuntu ngiye mvuga ukuri biragoye gukunda umuntu utakwitayeho ubumeze umuntu utazinzira nyuramo nicyo utabona ko mbikwereka mu gihe turi kumwe data we ntacyo yabona ntakukenewe amaso afite yo kukubona kuko mu bimana ya mwandikiye azareba ntabwo urimo uzarinda ukora ukore wongera uruhe ibyo ukora nibyo indabo nizo amagifti niyo iminsi mikuru niyo siriprize nizo ariko ubikorera ntabwo ari we ntabwo azigera abibona ndashaka kugira ngo mbanze ndebe ko mwumvisha icyo bita kuvunika aho udakenewe ni igihe ibyo ukora aba ari byo ariko ubikorera atari we cyangwa ubikorera sawa bibiliya irambwira ngo ku munyabwenge nziyerekana nk'imana y'inyembaraga noneho ngo ku kigoryi nabwo nziyerekana nk'imana igoramye abo bantu uko ari babiri bose babona imana bivuze ngo uburyo wizera imana ni uko uzayibona nuyizera nk'ikora bito uzabona bito nuyizera nk'ikora binini izabona binini umva nkubwire n'ubundi n'ibito ntabyo wihaye wisaba nabi aguka mu bitekerezo reba imana ngari ureba imana nk'imana nini kuko imana iriyerekana mu buryo bwose umuntu ayitegereje imana ikurinze kuvunika aho udakenewe aleluya ubimenya niba ubuzima bisama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 komera imana amashyi menshi cyane niba wumva ikwiriye niba wumva imana ikwiriye guhabwa icyubahiro mu rubyaro rwawe mu buzima bwawe mu byifuzo yasubije ikomera amashyi ivugiriza impundu yibwire ngo ni wowe ukwiriye nta rindi jambo twavuga nta kindi twabona twavuga usibye kuvuga ngo urakwiriye usibye kugushimira urakoze icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu Kristo amen mwakwicarira mu cyubahiro cy'Imana ndashimira Imana impaye ubuntu ingiriye ubuntu bwo kugaruka kuri uyu musozi musozi navuganiyeho n'Imana ibintu bikomeye siyo saha yo kubivuga bizanzana ntago ariko nzabivuga nzi uburyo nateguye nzabivuga uyu musozi nawuririyeho Imana yumva amarira yanjye uyu musozi nawuririyeho Imana yumva gusenga kwanjye uyu musozi n'umusozi naririmbiraho ngo ndi umutanga buhamya ko Imana igira neza haleluya iyo uvuga Imana aho bakuzi biroroha kuko iyo umuntu ari wenyine abasha kubeshya ariko Bugembe yaravuze ngo ababuzabuza mukama abashidikanya Imana murebere kuri jyewe haleluya oh haleluya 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 ndumuta ngabuhamya ku Imana igira neza ngende umutanga buhamya reka nivugire ijambo ry'Imana kuko nkoze kuri bimwe n'ibindi byaza ariko numva pastor mfite ukuntu ushaka kuzaza kuvuga ibi bintu hano kandi muzanyemerere mu mikaze ndashaka kuzaza gushima Imana kambabwira akantu gatoya aha nahasengeye nsengera muri ADPR ariko nkasengera hano habaga ibiterane misi 21 habaga n'ikindi kitwa go to the next level ngira ngo kiracyana aha abantu ubu ngubu nageraga hano ntago basubizaga inyuma kuko ntari uwo muri ridini ntago bigeze bamfata nk'umwana wo mu gasozi oya kuharyama naryamye ahangaha mureba narahasengeye najyaga nza bari muri repetition ngajya hariya mu nguni ntawavuze ngo uyu muntu ko atari uwo hanahamara iki oya iminsi yose naririya aha amasengesho yose nasengeya ndashimira Living Word ko mutigeze mumfata
umunyagasozi. Aleluya. Kandi pastor ndagushimira uru mubyeyi. Numubyeyi abatazabiha gaciro harabazabiha gaciro. Uru mubyeyi Imana iguhe umugisha. Nzaza kubivuga neza. Ntabivuga ndumva ndi hafi kubivuga ariko Imana ifashe ntabivuga. Reka dusome ijambo ry'Imana. Kadusome ijambo ry'Imana birimo birabira ariko ntago nareka kuvuga ku Imana igira neza. Kuko naririye hano namenye amarira muri uru rusengero. Amaso yanjye yavuyemo amarira ameneka hano. Imana ikajimbwira ngo nzakugirira neza. Kajimbwira ngo ubuzima urimo hari igihe uzasigara ubuvuga nk'inkuru ukomeza abantu uko ushobora byose. Imana ikajimbwira imiryango myinshi ugerageze gukosora. Imana ikajimbwira ngo nzagukira iyo nabyumvaga. Hari igihe nagira ngo ni inzozi ariko ndashimira Imana ko idasaba amaboko. Imana ntabwo yandika ibaruwa isaba ubufasha. Imana dusenga, Imana mbabwira ntabwo ari Imana ica mu baturanyi mu miryango ngo ikoreshe inama ngo ibaze ngo mbese namurengera mbese nabimuha mbese nabikora. Oya, iyivuze biraba, iyitegetse birakomera, ihagurukijwe no gutabara iratabara. Waba uzwi waba utazwi pfa kuba Imana ikuzi uri ku rutonde rw'abigomba kugirira neza. Nta marangamutima yandi ntabwo inyura ahantu. Oya, ibyo yavuze no kubikora irabikora. Uri Imana yo kwizerwa, uri uzahoraho. Uri Imana yo kwizerwa, uri uzahoraho. Kandi uvuganye n'umuntu ushyirwa rukubisohoje. Haleluya, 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 haleluya. Ntabwo tuvuga Imana kuko hari ibyo izaduha. Turi kuvuga Imana nk'abari kuva mu madeni Imana yatubitsemo kubera ibyo Imana yakoze. Ntabwo turebera Imana mu byo itarakora. Igihe cyose tuyirebera mu byo yakoze bikatwiringiza ko n'ibyo itarakora izabikora. Haleluya. Dusome igitabo cya mbere cy'Abami, ubundi turi busome mu Befesi igice cya kabiri. Naje kukubwira ngo uhereye none Imana ikurinze kuvunika aho udakenewe. Hari umuntu unyumvise? Imana ikurinze kugira gute? Vuga wibwire, vuga ngo indinze kuvunika aho ntakenewe. Imana ikurinze kuvunika aho udakenewe. Bura rero reka mbabwire ukuntu ibintu by'Imana bikora. Buri ubuhanuzi nshobora guhanura umuntu mwitano hana nasinzire yabyumva gusa bikazamusohoreraho kuko yabyumvisha akabyizera. Ariko igitangaza gituruka mu ijambo ry'Imana gitandukanye n'ibyo. Iyo uzi ko Imana igiye gukora ikoresheje ijambo riturutse mu kanwa kawe, bisaba ngo ubwira agutumbire. Aleluya, aleluya. Ikirema cyari cyicaye gisabiriza, nta kindi kintu barakibwiye ngo wowe uturebe. Kubera iki? Uko umuvuga butumwa avuga niko igiti Satani yateye kigenda kivaho imizi, kivaho amashami, kirimbagurika, gishya, gitengurwa, ijambo rirangira. Hari ikintu gikomeye Imana yakoze muri wowe. Aleluya, aleluya. Noneho bisaba iki? Bibiliya irambwira ngo ku munyabwenge nziyerekana nk'Imana y'inyembaraga. Noneho ngo ku kigoryi nabwo nziyerekana nk'Imana igoramye.
abo bantu uko ari babiri bose babona Imana bivuze ngo uburyo wizera Imana nuko uzayibona nuyizera nkikora bito uzabona bito nuyizera nkikora binini izabona binini umva nkubwire nubundi nibito nabyo wihaye wisaba nabi aguka mu bitekerezo reba Imana ngari ureba Imana nk'Imana nini kuko Imana iriyerekana mu buryo bwose umuntu ayitegereje Imana ikurinze kuvunika aho udakenewe. Aleluya. Kuvunika aho udakenewe ni iki? Ni igihe ibyo ukora bari byo ariko ubikorera atari we. Aleluya. Kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo uyu munsi ije nawe tube turi kuyigenderamo. Siko namwe musomye? Siko musomye? Ndashimira Imana kubwo ikintu Imana irakora muri uyu mugoroba. Njyewe uhagaze hano ndimo ndakibona. Ndimo ndabona iki Imana igiye gukora mu buzima bwawe. Ntagira ijambo Imana yaribwira umuntu idakunda cyangwa idafiteho gahunda. Ntabwo bishoboka. Dusomye ijambo ry'Imana ritubwira ngo Dawidi yarashaje. Mbere yuko mavuga ndashaka kugira ngo mbanze ndebe ko mwumvisha icyo bita kuvunika aho udakenewe. Ni igihe ibyo ukora bari byo ariko ubikorera atari we cyangwa ubikorera sawa ni igihe ibyo ukora bari byo ariko aho ubikorera okay gatatu ni igihe ibyo ukora bari byo ariko igihe ubikoreyemo ibyo babyita kuvunika iki dusomye ijambo ry'Imana ritubwira ngo kuko turabo yaremye ituremeye iki nicyo narishatse kukubwira hanyuma Dawidi rero ngo batanga igitekerezo cy'uko bagomba kumushakira umukobwa w'inkumi abagaragu rero ba Dawidi ngo bafata inzira Bibiliya yambwiye ngo mu bihugu byose bya Isiraheli bafata inzira ngo bakajya bagenda bakagera ahantu ha mbere bakahasanga umukobwa mwiza bakavuga batari kuyu nawe ni mwiza ariko reka tube tumuretse gato yatuje no mu kindi gihugu wasanga nyina yarabaga yasenze Imana yamubwiye ati umwana wawe nzamugirira neza ntazapfa ubusa nyamara musengera abana bacu bakagenda bakajya mu kindi gihugu bahagera bakasanga umukobwa mwiza ariko bavuga ati uyu nawe reka tube tumubitse turebe ko dushobora kuba n'undi muruta Bibiliya yambwiye ngo barazenguruka ngo baragenda mu bihugu byose umva bya Isiraheli ngo baragenda bagera ahantu bita Ishunemu bahasanga umukobwa witwa Abisagi ijambo ryavuze ngo yari mwiza noneho nanubwo yari misi wo mu gihugu kimwe Miss Story Nivelle yari mwiza cyane umwana nyina yareze nawe akabazi ko yabyaye umukobwa mwiza banyirarume banyirasenge bazi ubwiza bw'umukobwa wabo abagaragu bahageze ngo bafata feri baravuga bati uyu mukobwa niwe tugiye gushyira umwami famiye yumvisha umwami rero kagivuga itwo byagenda kose dushyingiye umwami yewe nubundi ubwiza bw'uyu mukobwa bwari ubwo kujya ibwami kwande vuga ngo muzeye gamba muzeye kwa muzeye umukobwa rero banyirasenge avuze ati burero mwana wacu uburagiye usanze umugabo arashaje umugabo ushaje mumfata gutya babigenza gutya ngo bajye bamugira za nama tubagira muri bridal shower abagaragu ba Dawidi barangije bafata umwana w'umukobwa baragenda mana imana ikurinde abagaragu ba Dawidi mu buzima bwawe inshuti zimeze nk'abagaragu ba Dawidi ziraje zikubwire ko zakuboneye iseta zirakujyana mu kibina ziraguha pase uzarangiza ubuzima bwawe urira umukobwa ngo baramufashe bamushyize imbere bararirimbye za ndirimbo bati turashyingiye aye nyabura urabe o nyamibwa ikeye we uwa mwiza uduteye irungu nyirabayazana ninde ugukuye mu runga navuga ngo ni muzeye mukobwa aragenda baramujyanye abagaragu ba Dawidi baramujyanye nyiramwiza
nyirasenge ati shiramo naka akabara kihumuza bagaca imbere y'umugabo akangaka barakambara ugaca imbere y'umugabo akareba ubwiza bwa kareba ukuteye barangije baramutwaye nubona wakumbuye ujye uterera ijisho kudufoto watwaye ye urwibutso rwabawe mwariwe igenderese iyo ugiye sishyanga uzindutse arahataha ye tuzagusura twese ye umukobwa aragiye akajya avuga atariko n'ubundi nanyweye amata nisiga amavuta umva ubwiza bwanjye bwari ubwo kujya ku mwami vuga ngo muzehe ndi ku ijambo rivuga ngo Imana ikurinze kuvunika udakenewe mukobwa yahagurutse agiye kuba umugore tubyumvikaneho yahagurutse azi ko agiye gukuyakuya nimuraba bibiliya y'urundi rurimi muramenye icyo bisobanuye yahagurutse azi ko agiye gushyira mu bikorwa ibyo nyirasenge yamubwiye na nyina arahaguruka ahaguruka afite izina zita umwana we w'imfura we ahaguruka afite amazina y'abana aragenda ajya gushaka agenda nk'uko abandi bagenda baramuririmbira baramusezera ariko aho yari agiye ntabwo hariho mana ikurinze kuvunika aho udakenewe mukobwa aragenda n'ubwiza bwe ngo aragenda agera ku mwami ijambo ryambwiye ngo akajya mukuyakuya amukaresa ni karese ngo akajya mukorera ngo ntiyamumenya bibiri iravuga ngo ntiyamumenya mu buryo bwo kuba umugore n'umugabo murebe mu rundi rurimi rutari ikinyarwanda uburyo atamumenyemo suko Dawidi atarebaga suko atabonaga ikimenye imenye nimusoma ku murongo wa 15 murahita muhabona inkuru z'uburyo Adoniya yiyimitse nyina akaza kubivuga akimona yaramubwiye ngo urashaka iki ubwo ntago yabonaga ahatarabonaga ni hamwe gusa ariko ahandi yararebaga mukobwa akajya kuyakuya we agakuyakuya akavuga ati ariko se ubumama azi ko ndi umugore ubuse masenge ubuse banko ubuse basaza ubuse rwa rungano rwanjye kandi ubu nyine bazi kureka ta ibyo akora nibyo ariko uwabikorera siwe uburyo ari kuvunika nibwo inshingano ari kuzuza nizo ariko uwabikorera siwe niba hari ikintu kibabaje mu isi ni ukuvunika aho udakenewe ntabwo Dawidi yari akeneye abagore ntabwo imyaka yari afite yari iyo gushaka undi mugore hoya yari ashaje agomba kuruhuka ariko bamuzanira umugore ngo akajya mukuyakuya agakora byose ibintu bishoboka byose ngo ariko umwami ntiyamumenya kubera ko ntabwo yari vuga ngo kuvunika aho udakenewe ni imvune ebyiri mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri ijambo ryatubwiye ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo nta muntu n'umwe waje ku isi ataje mu kazi nta muntu n'umwe uri ku isi nk'imburamukoro numva ushaka kuba waravutse bakaguta mu muhanda ushaka kuba waravutse kwande ushaka kuba waraje urinda itateganijwe niba warageze ku isi waje mu kazi turabana Imana yaremye ituremeye imirimo myiza ariko niba hari ikintu kibabaje ni uburyo ushobora gukora ibyo ukora akaba ari byo ariko abo ubikorera ataribo ibyo ukora akaba ari byo ariko aho ubikorera atariho ibyo ukora akaba ari byo ariko igihe ubikoreye mataricyo uyu mugoroba Imana irashaka kugukuraho uburuki bwo kuvunika udakenewe Imana irashaka kukurinda kuzasaza n'iminkanyari n'agahinda kuririmba indirimbo z'amaganya wandika amagambo y'amaganya iyo umuntu yavunitse aho adakenewe asaza avuga ngo iyo mbimenya simba naragiyeyo simba narahakoreye simba narahasengeye oya ibyo wakoraga byari byo ahubwo wayobye umusozi uragenda ujya kuvunika aho udakenewe niba hari ikintu Imana igiye kugukorera muri uyu mugoroba ni ukukurinda kuvunika aho udakenewe Imana irashaka kukurinda kuvunika aho udakenewe ndashimira Imana ndi kubona mu rubyiruko rwinshi
umukobwa umwe yageze ambwira ngo nimusengere namusabye ko nzajya mvuga ubuhamya kugira ngo fashe urubyiruko sinamuvuga amazina arambwira ati nsengera mfite ubukwe ariko mfite ikibazo ese ikibazo ufite ni ikihe aturumba mfite ubukwe harabura amezi abiri ngo ubukwe bube ariko ninjye uhamagara umusore ninjyewe ushyira mama airtime nkamuhamagara ninjyewe uvunika mu rukundo ninjyewe uteruye haremereye none se nsengera iki musengere nyina nkunde nk'uko mukunda ndavuga ni okay ejo uzaze twiyiriza ubusa araza ariko ntababekeje ntago nabwiriwe nawe narimubwiye ko ntabwiriwe ntago ibyo ndebesha amaso y'umubiri najya kubibaza Imana indobo ni icyatsi njye kubwirwa ngo mana mbwira iyi ndobo ni icyatsi none se ubundi ko harambagiza umugabo harambagiza umukobwa ndambwira ni ngwino twiriza ubusa nurangiza telefone uyireke ntuyifunga ariko ntuze guhamagara uyu muhungu umukobwa araje aho ngaho nkajya nyuzamo nkagenda nkamusengera nti Imana mumurikiremwe kase kuvuga ngo Imana imurikire namusabye ko amusengereka mu rukundo ruruta urwanjye bigera nimugoroba umuhungu atarahamagara ndamubwira nti nabwo ntumuvugishe ejo uzagaruke twongere dusenge na nijoro ntiyamuhamagara noneho neje aragaruka twirirwa dusenga ntiyahamagara bigeze nimugoroba ndamubaza ngo niba kubura kwawe ntacyo bitwaye umusore utekereza ko kuboneka kwawe byo hari cyo bimumariye igihe cyose ahuri uzahava niyo ahungabana uzanamenye ko no kubuhari ugihitonda niho hagufitiye umumaro ntago ariho hafitiye umumaro niba kubura kwawe ntacyo byadutwaye nunagaruka uzaze wigengesera kuboneka kwawe ntacyo bimaze udahari byakunda udahari byakoreka kizakwereka kukenewe nukuzabura ahantu hagahungabana akavuga ngo ariye wa wundi wahagararaga hariya umwe wacurangaga umwe wabaga mu nguni wa wundi waririmbaga gutya turahungabanya arihe uwo muntu abakenewe n'Imana iramugarura kuko hari amajwi ari guhamagara hari reklamasiyo ihari ariko igihe idahari ntabwo ukene kuvunika aho udakenewe ni igihe ibyo ukora bari ibyo ariko ubikorera atari we urumva natanze indabo ubwo ni sevarante natanze indabo natanze gift nanditse message ariko ntago ari kuzisubiza kandi yazisomye my friend ubaye ukenewe ntago bisaba indabo n'akadomo karahagije ngabone ko wagatanze hallelujah Hallelujah. Hallelujah. Ubaye ukenewe reka mbabwize ukuri. Nta kintu na kimwe wakorera umuntu atari wowe Imana yaremye kuzakimukorera. Ngo uzigere na rimwe bigaragara ko wagikoze. Umva nushaka uzabuseka amasara agaseseka. Igihe uri gusekera utari irimo tuzakora. Umva nkubwire tuzakora tuzavunika. Tuzarara amajoro tuzabyuka igitondo ariko niba hari ikintu kibabaje mwisi ni igihe ibyo ukora bari byo ariko abo ubikorera atari bo ni igihe ibyo ukora bari byo ariko igihe ubikoreye matari cyo ni igihe ibyo ukora bari byo ariko aho ubikorera atariho niyo mpamvu uyu mugoroba Imana irashaka kuguha inyenyeri kumurikira aho ugomba kuyobora imirimo yawe aho ugomba kuyoborwa ibikorwa byawe aho amarangamutima yawe agomba gusohokera Hallelujah. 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 Oh hallelujah. Vuga ngo kuvunikaho nakenewe birarangiye. Kuvunikaho dakenewe. Iyo uvunikaho ukenewe uvuga I bakavuga U. Uratera bakikiriza. Ureka mbabwize uko nigiye we mvuga ukuri. Ibintu byo kuvuga ngo nararwaye ngo korari ngo ubwo ntiyansura ngo ndongera ndarwara ntiyansura reka nkubwire ndakwinginze ibyo bintu bigabanye uzagenda ubaza Imana ngo koko hari ahantu ndakenewe ubaye ukenewe wabura tukarira tukavuga ngo ijwi rya kabiri twaribuze mushaka amata tujye kurireba turi higaho ryagi ariko kubera ko ari ibisanzwe presence yawe nubundi nisanzwe niyo mpamvu bura ntitubimenye Imana ikuyobora ahantu uzajya ubura hagahungabana akavuga ngo ari hakarira hakaguhamagara imbaraga z'Imana zikakugarura haleluya haleluya
Nesutekereza ko mu gihe cyatabita hatapfuye benshi. Kuki ari wese Imana yabashije kuzura. Nuko yari yapfuye kandi akenewe. Abo yari yakozemo imirimo bakenewemo baravuze ngo ntago bishoboka. Baramubuze barahungabana, bararira, baravuga. Buri wese akerekana ibyo yakoze, buri wese akerekana umutekano urabura. Biba ngombwa ko Imana imubasubiza kubera iki? Yari akenewe. Impamvu wagiye ntidutake ntabwo wari ukenewe. Mani kurinde kuvunika aho udakenewe. Haleluya. Ukora umukoro taruwaje nabyo nugutsindwa hoya nkoresha icyo wa mama dore ndi imbere ya Shaka icho mbirie ho berena mayu munu wese pore mwiteraniro wavunitse hadakenewe ariko kandi nongera kukubwira ngo congratulations kuko Imana ikuyoboye kumusozi ugomba kuvunikiraho. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey, hallelujah. Oya, Imana ishimwe hari urubyiruko rwishije nabo nyangira isoni zo kubivuga. Mbabwire indirimbo aba bana bacu bajya baririmba z'abantu bagiye bavunikaho badakenewe. Biragoye gukunda umuntu utakwitayeho. Ubumeze umuntu utazi inzira nyuramo. Nicyo utabona ko mbikwereka mu gihe turi kumwe data we ntacyo yabona ntakukenewe amaso afite yo kukubona kuko mu Imana yamwandikiye azareba ntabwo urimo uzarinda ukora ukore wongera uruhe ibyo ukora nibyo indabo nizo amagifti niyo iminsi mikuru niyo siriprize nizo ariko ubikorera ntabwo ari we ntabwo azigera abibona bintu ukora nibyo ntabwo ngo uciye intege imirimo yawe niyo amajoro urara niyo uburyo uhamagara koru zawe nizo ariko abo uhamagara ntabwo ari bo uyu mugoroba Imana iraguhuza n'umuntu wanyawe wariwe ugomba kuvunikira ugomba kuruhira bikagiraho byandikwa n'igihe warwaye akajya imbere y'Imana akarira n'igihe wananiwe akibutsa Imana imirimo yawe kubera iki ibyo ukora arabibona imbaraga zawe arazibona ibintu byose abyitaye ntabwo uzongera kuvunikaho udakene niyo mesaje nakuzaniye ntabwo bizongera Imana iragukunda ntabwo yakwemera kusaza urindushye ntabwo yakwemera ko iminsi usigaje kuba ku isi uyibaho uruhira ubusa uko utazashimwa imirimo itazagira aho yandikwa kubera iki abo uyikorera ntabwo ari bo vuga ngo Mana ndagushimye kundinze kuvunikaho nakenewe nukuri ntabwo bizongera pagaza nk'umuhanuzi nk'intumwa mu cyimbo cya Kristo ntago bizongera ntago bizongera Imana igiye kuguha amahirwe ya kabiri uzahita ukosora amakosa yose wakoze bwa mbere ntago bizongera ibyo ukora nibyo ntago ngo uci intege kibazo nuko abo ubikorera atari bo ariko uyu mugoroba hari inyenyeri Imana igiye gushyira imbere y'amaranga mutima yawe izajya ikumurikira ntuzongera kwicuza ntuzongera ibyo wakoraga byari ibyo ariko wabikoreraga ntago yariwe niyo mpamvu atabibonaga umubabarire none se ubu iyo turebye aba bagore uko ari babiri abisagi warutse mu gitabo cy'Imana tuzavunikira abo abari b'Imana ishyira imbere yawe
kugira ngo ukore imirimo izandikwa iyo aribo niwicuza niyo unaniwe imana iguha imbaraga ntago imana igitera umuntu inkunga ku musozi itamwoherejeho ntago bibaho haleluya oh haleluya ibyo ni ukwibeshya abantu hari n'igihe umuntu yibeshya umusozi umuntu akibeshya umusozi akaza yajyana mu rusengero agahita avuga ati baririmba neza ngiye guhita mba umuririmbyi nyamara imana imuzanye kuba umwinginzi cyangwa imuzanye kuba umuterankunga cyangwa inamuzanye kuba umudiyakoni ariko kuko wazi erega kuba uzi gukora ibintu ntabwo bivuze ko ari umusozi wawe bishobora kuba n'impano impano ni igikoresho cyo mu muhamagaro gahita aza akaririmba akajya aririmba umuntu uko aririmba neza ariko kuko turaduteje ibibazo iyo uri ku musozi utari uwawe uho amakimbirane ibibazo ibiki naho ngaho bihora nta hantu uyu muntu rwose ko nta kindi bisi ni mbese ugasanga hatangiye gukubitana kubera iki wayobye umusozi nyamara Uwiteka ari akubwiye ati mwana wanjye ndi Uwiteka ndakuyoboye jya muri Living Word wahagera kuko wayobye icyo waje kuhakora byakwanga ugatangira kuvanga Imana yarakubeshye ntabwo Imana yakubeshye ahubwo wayobye umusozi ugomba gukoreraho muri rusenge haleluya oh haleluya haleluya kuba njyewe mutesi nabanzi kubwiriza hari igihe atari wo muhamagaro wanjye nkaza najya mpagara hano nkahita mvuga the bible says nkajya mbivuga mu gifaransa mvuga mu cyongereza mu giswahili ariko se uriya mudamu yavuye he pasiteri yajya adukurira uriya mugore hariya koko ariko haza uvuga uti dufome mu vandiko mukajya mvuga uti haleluya mukabona biramubereye kubera icyo ari ku musozi we iyo uri ku musozi wawe ntago uvunika urahagarara kuko Imana izi ko yahagushyize igahita iguha imbaraga ikaguhereza ubwenge ikaguha amagambo ikagenda igutera inkunga ikuvomera kubera iki iyo Imana izi ko umuntu ari mu muhamagaro nubwo yaba adasa nawo nubwo yaba bigaragara ko atawushoboye Imana iramushoboza imutera inkunga iramwuhira iramubashisha kubera iki ahantu ari ijuru rirabizi ko ari wahagaze haleluya ntabwo imana igitera inkunga umuntu ku musozi itamwoherejeho nigeze nyoba umusozi noneho ndi kuri uwo musozi ndasenga nkumva imana ntivuga bukeye imana iraza irambwira ngo mwana wanjye mutesi biroroshye kumpamagarira aho nakohereje ariko birakomeye kumpamagarira aho ntakohereje uyu mugoroba Imana ikuvane mu kajagari mu rungabangabo mu gukubita ibikombe gusopanya ibintu kumenagura ibirahure kugira gute Imana iguhagarika ahantu ishaka kuhagarara ikurinde kuvunika aho udakenewe haleluya oh haleluya ubu kandi hari abantu bese bajya muri confusion semana nanjye si ubunaba narebye umusozi muri urusengero reka tuvuge mu rusengero kuko ariho magaze ariko imisozi yose umuntu yayibaha agakorera Imana abantu bose ni abakozi b'Imana urugero abasirikare ntabwo ari abakozi b'Imana abapolisi ntabwo ari abakozi b'Imana mwarimu wigisha umwana wawe wese umukozi w'Imana none se niba Imana ikubwira ko izaguhera abantu ubwenge hari ubwo uzahinga mu murima ntabwo buturuka muri ba barimu b'abandi batwigishiriza abantu umwana agataha afite ubwenge umuntu wese ku musozi we yakorana n'Imana kandi yakoreshwa n'Imana ntabwo bisaba nk'abari mu rusengero ariko reka twivugire mu rusengero kuko niho mpagaze aleluya aleluya hari umuntu wabura ahangaha wenda ari kuvuga ati mana wazasobanuriye ikintu nagiye gukora muri ruriya rusengero cyangwa se birashoboka ko utari n'uwa hano ukaba uri no mu wundi rusengero ariko ukaba wibaza ubwira Imana ngo nyobora umurikire ikintu nagiye gukora muri ruriya rusengero ubaye uhari ndakumenera ibanga ariko niba ntawe ndakomeza niba hari azamura ikiganza nibwo ndabivuga nimbura n'umwe ntago mbivuga kwabonetse arabonetse ni benshi ngaho nimumanure ngiye kukumenera ibanga ry'uburyo uzamenya ikintu Imana yaguhamagariye gukora uzi ko ikikurya ishyaka rikumereye nabi hano ni iby'Imana yakuzaniye gukora ubu wasanga utu dututi mureba hari umuntu ubabaye ari kuvuga ati hoya
kariya kari kujya akandi kakajya ibyo bintu Apollinaire ntabyazi wowe wowe ubizi wowe ni wowe Imana iri kubwira ngo gende bikosore bwira umuntu mwegeranye ngo ikitameze neza ni wowe uzagikosora Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hanyuma nimonza naganiriye n'Imana mu mutima wanjye. Ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye Imana igiye gukora muri riteraniro. Uyu ni umugoroba Imana igiye gutanga ibikoresho by'akazi. Nababwiye ngo nta muntu numwe waje kwisi kubusa twese turi mu kazi turabana Imana yaremye turemeye imirimo kera Imana imbwira ko ngiye kuba pasteli najyaga ndeba ukuntu babadamu baba bambaye nkavuga ndire ntago birano nabishobora iriya myenda mana ntago nabibasha se bura kuntu babasomye za bibiliya ntabyo nabasha bukeye ndimo senga umukozi w'Imana bitaru bibi inosa anjyana ahantu arasengera Niwe muntu watumye nemera gukorana n'Imana. Amaze kunsengera arambwira ngo Imana igiye kuma ibikoresho by'akazi. Arambwira ngo buri kintu cyose utekereza ko utabasha utashobora Imana igiye kukiguha nk'igikoresho cy'akazi. Niki wifuza mu byubona abapasteri bafite wowe udafite. Imana irakiguha ariko nk'igikoresho cy'akazi. Naje kukubwira ngo ibyo ukora nibyo ariko ikibazo cyari gihari. Birashoboka ko wabikoreraga atariho nawo wabikoreraga ntago baribo n'igihe wabikoreraga ntago cyari cyo noneho Imana iguhuje n'ahantu n'abantu ndetse n'igihe igisigaye igiye kuguha ibikoresho by'akazi birashoboka ko Imana ishobora kuguhamagara ku musozi w'abanyabwenge nyamara ntabwo ufite Imana igiye kuguha ubwenge nk'igikoresho cy'akazi kuri uwo musozi Imana ikujyanyeho Birashoboka ko ahantu ugiye gukorera hasaba amafaranga nyamara ntayo ufite Imana igiye kuguha amafaranga nk'igikoresho cy'akazi cyo ku musozi ugiye gukoreraho birashoboka ko ahantu ugiye gukorera nawe uhakorera tubatse Imana igiye kuguha urugo ariko iruguhereze nk'igikoresho cy'akazi buri kintu cyose Imana igiye gukora Imana igiye kukigwa nk'igikoresho cy'akazi birashoboka ko ahantu ugiye nta muntu wajya atarize Imana igusubije kwiga guhaya amashuri ariko y'igikoresho cy'akazi nta kintu na kimwe Imana igiye kuguha kitazagira umumaro mu bwami bw'Imana mwaguruke tugiye gusenga Imana haleluya mwaguruke bwira umuntu mwegeranye ngo tugiye gufata ibikoresho twe ngo tugiye gufata ibikoresho ntabwo nzi uwo Imana izakugira we nta nubwo nzahana Imana ikujyanye nta nubwo nzi ikimana igiye kukugira cyo nta nubwo nzahana Imana igiye kukugeza ntabwo nzaho igiye kukwicaza icyo nzi muri uyu mwanya ni uko igiye kuguha ibikoresho by'ikizagukoresha by'ikizakumaza Imana igiye kugutera inkunga Imana igiye kuguha ibyari bikenewe Imana igiye kuguhereza haleluya umuntu wifuza ko Imana imuha ibikoresho by'akazi yamuhamagariye turabo yaremye turemeye imirimo myiza nazamura ikiganza turi mu mugoroba wo kwakira ibikoresho by'akazi turi mu mugoroba wo kwakira ibikoresho by'akazi turi mu mugoroba wo kwakira ibikoresho ntabwo nzi ibikoresho ukeneye birashoboka ko ugiye gushaka bikaba bisaba ko umugore w'umunyabwenge cyangwa umugabo w'umunyabwenge uyu mwanya Imana iguhaye ubwenge nk'igikoresho cy'akazi Imana iguhaye byose Imana iguhaye perimi nk'igikoresho cy'akazi Imana iguhaye kubyara kubera ko umusozi ugiye gukoreraho ukoreraho abantu babyaye Imana iguhaye kubyara iguhaye guheka umusozi ugiye gukoreraho ukoreraho abantu bazi ijambo ry'Imana Imana iguhaye kumenya bibiliya no kuyisobanura Imana iguhaye indirimbo Imana iguhaye igikundiro uyu musozi ugiye gukoreraho nta uhagara atafite igikundiro Imana iguhaye igikundiro nk'igikoresho cyo kuri uyu musozi ugiye gukagararaho nta muntu uhagararaho adafite ubwenge uyu mugoroba Imana itanze ubwenge bwinshi muri iri teraniro Imana ihaye abakobwa ubwenge ihaye abasore ubwenge ihaye abagabo ubwenge ihaye abagore ubwenge ihaye abasaza n'abakecuru
abana batoya imana iguhaye ubwenge birashoboka ko ahantu ugiye gukorera utahakorera utamamaye imana irakwamamaje isezerano dusanga muri sogokuru z'Aburahamu rivuga ngo nzogeza izina ryawe mana yogeje izina ryawe babyemera batabyemera imbere y'abanji n'abakunji imana yogeje izina birashoboka ko ibintu ugiye gukora naho ubikora atarabishigiwe imana igushiza amavuta imana igushiza amavuta imana igushiza amavuta muri uyu mugoroba imana irabigushigiye ugiye kubikora nk'uwabisigiwe ugiye kubikora nk'uwabisigiwe imana iguhaye ibyo byose nk'igikoresho cy'akazi komera imana amashyi twakira ibikoresho twakira ibikoresho twakira ibikoresho zamura isengesho dushimira imana huri zamura isengesho ushimira imana wibwire ngo ndagushimiye kumpaye ibikoresho nari nkeneye buri kintu cyose wari ukeneye kugira ngo uhinduke uwo imana ishaka kubawe kugira ngo ukoreho imana ishaka gukorera kugira ngo uhagarare imana ishaka uhagarara imana irakiguhaye muri uyu mugoroba shimira imana kwiguhaye ibikoresho shimira imana kwiguhaye ibikoresho imana iguhaye ibyo uzahagarana nabyo imana iguhaye ibyo kuvuga imana iguhaye ijambo ribohora imana iguhaye kubwiriza abakene ubutumwa bwiza imana iguhaye kubohora imana iguhaye buri kintu cyose wari ukeneye uyu mugoroba imana iragitanze mu rwego rwo kukurinda kuvunika aho udakenewe komera imana amashyi menshi cyane ongera ukomera imana amashyi niba wumva hari igikoresho uvanye ku mana ikomera amashyi menshi cyane ikomera amashyi ongera ikomera amashyi wa mukobwa we umusore urahana ikomera amashyi ishimire ko hari igikoresho iguhaye hari ibintu imana iguhaye ibi bintu si ntago izabikwambura ibi bintu si ntago izabikoraho ibi bintu bizacanga isi ibi bintu bizanyeganyeza isi ntawe uzabihiga ngo abifate kuko nibyo uhawe n'imana ntabwo ubihawe n'umuntu ntawe uzabyica ngo bipfe ntawe uzabyirukankana ngo abigereho ibi bintu ntawe uzabirwanya ngo abishobore ubiguhaye azabirwanirira ubiguhaye azabirinda ubiguhaye azabiyobora komera imana amashyi menshi cyane dushimire imana baba haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya ndimo ndabona abantu bakira ibikoresho buri wese aho imana imujyanye imuhaye ibikoresho ntabwo uzitwa umukobwa utagira ubwenge ntabwo uzitwa umugore utagira ubwenge uzaba umuhanga uzaba umunyabwenge ibyo byose ntuzabyirate uzibuke ko imana yabiguhaye nk'ibikoresho byo mu bwami bwayo imana iguhaye ibintu ariko bizagira umumaro mu bwami bw'imana imana iguhaye bizagira umumaro mu bwami bwayo nta kintu imana iguhaye kizahinduka icyo kwihorera no gutsindagira abakurwanyije ikintu imana iguhaye ni icyo gukora mu bwami bw'imana haleluya oh haleluya niba hari umuntu imana ivuganye nawe nayikomera amashyi ayihereza icyubahiro yesu shimwe oh haleluya oh haleluya ndakumva cyane mana muri iri teraniro ndimo ndabona abantu imana ibahumura amaso imana igukoze ku maso ugiye kureba imana igukoze ku mboni ugiye kureba ibyo utarebaga ugiye kumva ibyo utumvaga ndi kubona abantu bagiye gukunda ijambo ry'imana barinyoterwe ndi kubona abantu buzuye imbabazi bagiye kubabarira abanzi babo ndimo ndabona abantu buzuye ubwenge ndi kubona abandi bafashe ibikapu bagiye abantu imana iyoboye mu ngendo runaka zitandukanye imana ibahinduye abantu badasanzwe ntimuzabipfusha ubusa nta jambo na rimwe imana igivuga ngo rihere imana iguhinduye umukobwa udasanzwe ntuzabipfusha ubusa iguhinduye umusore udasanzwe ntuzabipfusha ubusa ubaye umugabo udasanzwe ntuzabipfusha ubusa imana iguhaye kuba umugore udasanzwe
ugiye kuba umuntu ukenewe, isira gukeneye, ugiye kuba umuntu abantu bazajya babona batangire guseka utaravuga, bashira intimba utaravuga. Imana igiye kugukoresha ibintu bidasanzwe, uzajya ugera ahantu abantu batangire gushima Imana ko bariye, kubera ko bazi kuje kubagaburira. Umuntu azajya kubona ashimira Imana ko agiye kwambara utaramuha imyenda. Umuntu azajya kubona ashimira Imana ko agiye gutera imbere utaravuga. Umuntu azajya kubona ashimira Imana ko agiye kumenya ijambo ryayo utaramwigisha. Kubera iki? Ibyo Imana igiye kugukoresha ugiye gusa nabyo bizajya bivuga utaravuga, bizajya byakutaraka, bizajya bicana utaravuga. Imana ibigwaye nk'ibihamya n'ibimenyetso ku buzima bwawe. Komera Imana amashyi menshi cyane. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Kupoke ya utukufu. Vuga ngo Mana ndagushimiye ku imyaka nsigaje kubaho ntazongera kuruhira ubusa, sinzongera kuvunikaho nakenewe, sinzongera kuvunikaho nakenewe. Vuga ngo ntabwo nzongera. Urakoze ko nzasaza neza, urakoze ko imirimo ngiye gukora uhereye none ntihazongera kubamo kwijujuta, kubera ko umpuje n'igihe, ukaba umpuje n'ahantu, kandi ukaba umpuje n'abantu. Urakoze ko ugiye kunshyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Urakoze ko umpaye ibikoresho isi itampereza, ubwenge butampereza, amafaranga atampereza, mpawe n'imbabazi zawe. Urakoze kuri umuyobozi wanjye kandi unyoboye mu rugendo. Nakiri inyenyeri nshya muri uyu mugoroba. Inyenyeri zanjye imbere sinzongera kuyoba inzira. Inyenyeri nihagarara nzajya mpagarara, inyenyeri nigenda nzajya ngenda. Vuga ngo uhereye none ngiye gukorana n'inyenyeri yanjye. Vuga ngo uhereye none ngiye gukorana n'inyenyeri yanjye. Urakoze kumpaye inyenyeri. Umuntu wumva avuganye n'Imana nayikomera amashyi mu izina rya Yesu. Ubimenya niwe buzima visama aradashira. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhimbarage, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.